Diva Awards ni ibihembo bigiye gutangwa ku nshuro ya kabiri mu buryo bwo gusupportinga abashinzwe cyangwa se abakora ibijyanye n'ubwiza yaba ku misatsi yaba kuri makeup yese ni buryo bw'inzara mu buryo bwo gusupportinga abantu bakora uwo mwuga kugira ngo nabo bashe kwiyumvamo agaciro muri industry y'imyidagaduro bifitano bihuye n'imyidagaduro yego ndetse n'abahanzi n'ubuhanzi impamvu witwa Keza Terisk cyangwa se uzwi cyane nk'umufasha wa The Trainer nawe ukora bijyanye n'imideri uburyo bwo kwambara impamvu yagize cyaravuga ati reka ntegure ibitaramo cyangwa se ibihembo kugira ngo tujye duhuriza abantu hamwe bameze batya bakora batya bafite hano bahuriye n'imyidagaduro style nabako ibikorwa cy'ubwiza ni ikikorwa cyiza gifite hano gihuye na industry cyane kubera ko umuhanzi udasa neza muri video na video nibisa neza aba vixen badasa neza na video nayo n'igomba gusa neza so ni impamvu rero Keza Terisk yagize igitekerezo cyitwa Diva Awards ni kuri season ya kabiri ubu ngubo ikunshuro ya kabiri cyo ya mbere byari byatangiwe mu mujyi wa Kigali nanone mwaka ushize ubu ni ikunshuro ya kabiri reka tuze kureba ngo niba iki cyangwa se ni bane bari bubyegukane cyane ko harimo abahanganye benshi turi bugende turabasha kuganira nabo bagiye batandukanye murakoze cyane Yeah.
Yeah.